Chéri, uri hehe? Uri hano hepfo, manuka gato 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 cyane. Ndamanuka ibumoso cyangwa iburyo? Uramanuka iburyo bwawe gatoya muri hoteli y'inyenyeri 5 binjira ikawa. Okay. Manuka gato kabisa. Sawa. Aho data ngo gacuka ntubambwe ko ari irindazi hariya, yakira gutya, oya fata, nta kibazo, ndaje mbazana agaserivete mu kanya kuko Twari twamaze gufata. Oya, nta kibazo, ariko se ubundi hari icyo waba si intoki zawe waje udakarabye? Njye ntabwo nshaka amandazi, nshaka ibiraha, man. Ndi kuba mana zakonje. None ufite Chéri, yicara. Aha hantu wanzanye ubwo ni ahantu hameze hate? Ni muri hoteli nziza y'inyenyeri 5. Chéri, ku buryo usohokana ahantu hasa gutya? Hano hantu ni heza. Ahantu Chéri. habi gutya? Urabona amafaranga nakuye mu Burayi ubu utarayarya hano muri hoteli inyenyeri Oya. 5. Friend, oya, oya. Baby, yicara. Aha. Yicara tubanze turebe, chéri, yicara. Yicara. Chéri, ni ukuri kw'Imana, ni ubwa mbere ngewe nanicaye ahantu hasa gutya. Ariko baby, Gusa aha hantu wanzanye ni ahantu ko hameze baby, gutya. ahantu ngaha kuko muri hoteli inyenyeri Oya, 5 friend, urahagayiki, oya, baby? Oya, ukuntu hasa ndebera. Urahagayiki? Oya. Urabona ari ahantu hari umuntu wigeze ugusohokana mukundana umeze nkanjye? Nta n'uwahasohokana. Agusohokere hano Aha muri ngaha nta hoteli. n'uwahanzana ngo mpaze. Hari umuntu Hameze wigeze agusohokana muri hoteli inyenyeri 5 nk'ahano? Ubu ngubu aha hantu ni ahantu wampamagarira ngewe uko ndeba gutya, ukambwira ngo nsohokane ahantu hasa gutya? Baby, please, hano hantu ni heza No. cyane. Wowe rindira, urabona ibyiza byaho kabisa. Oya, vraiment, oya. Ahantu si ahantu hari hakwiye kwicara umukobwa mwiza nkanjye. Nanjye ndi mwiza. Ibintu hano hantu ni heza. Narebye ahantu hari umukobwa, ahantu hagomba kwicara umukobwa mwiza umeze nkawe, nanjye n'umusore mwiza umeze nkanje, tukicara ahantu heza hameze nk'ahantu. Reka. Cyane rwose. Oya. Hano hantu ni heza kandi cyane. Oya, aha hantu rwose wapi. Ni heza, baby. Tubigenje dute, baby? Aha hantu ngewe nakubwiye ngo sinishimiye. Ishimira, baby, hano hantu ni heza cyane. Basi reba abantu bari hano, urebe ukuntu bameze neza. Things say they Uko wise. baba bameze kose, aha hantu ntabwo mpishimiye. Ameze neza, baby. Kuri ukuntu rata bigenze gutya, akira rata. Nta customer care bafite. Customer care. Wowe seriveri. Yego. Zana ikiraha. Ndaje, nta kibazo. Yego, uko baba ndagiwe ntagiwe ndagiwe rero, buriya mbona gutya nari nagoswe. Replay! Just replay. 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 Oya, mugishyira imbere. Erega. Uhura. Erega. Shyira imbere ya chéri, nta n'isoni. Erega chéri wanjye akunda ibara ry'umutuku, njye ndamuzi. Oya. Akunda ibara ry'umutuku, chéri wanjye ndamuzi. Yego rata, okay, tugire gutya none, yego. None ubwo ngubwo rero ndagiwe rero. Ikibazo cyawe kumbereka ni kimwe. Napanze kumva igikoma ngo nta gihari. Mba naho naranjye, ariko mba ndi mu bakiriya benshi cyane, ariko mba mbikurikirana cyane. Ariko urabona ko navuye i Burayi nje ku Ewana, mbaye nkuzi ukuntu ukurikirana ibintu. Ndavuye Ndakuzi, Burayi uri nje mushiki wanjye, kugurira ndakuzi. chéri wanjye igikoma hano, igikoma uteka, igikoma kiryoshye kabisa. Ariko uyu mukobwa ni mwiza, turasa nanjye njya mbibona. Ubwo ni mwiza. Cyane. Noneho nahishemo neza. Ewana, reka mwusurize neza cyane ahubwo uyu nguyu. Nsubize munini. Ya mandazi ariko, ya mandazi ariko. Nayakurikiranye, ariko kugira ngo nakubeshya. Ego ko baba mbizi neza cyane, ahubwo mbigenze gute? Nazanye ibinini, reka turi umukobwa. Ase wowe urazana mu ndobo nasahane mubwira hano wewe. Hold up. Wait a minute. Ariko uko tumenyeranye, fata rino ritoya, ndaje nkwereke ritoya. Ndasahane mubwira hano. Shaka kunsabye imbere ya chéri wanjye azi ko mvuye Burayi. Tereka icyo kidobo cyawe ahangaha ujye gushaka isahani. Noneho rero reka nkwereke, urabukoresha ifork, reka nkuzane indi fork, si Noneho byiza? sasa unzanire n'amagi ngabiri. Amagi. Amagi ngabiri. Yego, umukobwa mwiza ntabwo yabura amagi kweri, ariko nagiwa nagiwa nagiwa. Ndawe reka urabizi, reka ndi icyamamare, reka ndawe urabizi. Aha hantu umenya banywa n'urumogi. Ubwo urambwira ko uriya museriveri azanye amandazi mu ndobo gutya atanyweye urumogi? Nta na seriviyete, nta ki. Nawe ubanza kandi wiyemera kweli kweli. Ubu aha hantu urahanenga iki? Byange mbyirire kweli. Sigara unywa ibyayi byawe, urye n'amandazi yawe. Byange Ngewe aha mbyirire hantu wangu. oya, oya. Byange. Replay. Kabisa. Dore ndebera wallahi du. Arahoteye kweli kabisa. Ndagagaye. Mbega umukobwa w'imbabura bamukuye hemwa.